None se wowe nihe mpamvu wanga gushaka? Nawe nicyo kibazo. Mom, no, njyewe urabizi ko Kariza ahari, sibyo? Gusa None se impamvu wowe nawe mbikubwira ukiraza i Nyanza ni ukubera iki? Mom. Rero abantu banjye, nagize agahinda gahagije, narabaye bihagije. Mumbabare, ibyo mbasabye mu bintu, ndabinginze, ndabinginze, ni ibintu mbasabye. Mom, ihangane. Umva, ndategereza Antoinette aje. Mom. Nyemerera mubwire ko rero wabimbwiye, kuko nta handi hantu nawe nabikuye. Ma, ugiye kubimubwira. Nindangiza mugira inama, niba ngombwa tuzashaka umutherapist. Umwana wanjye afite ihungabana. Mama, dukwiriye kuganira. Umwana wanjye afite ihungabana, ntabwo nari mbizi, ntabwo nari mbizi, ntabwo nari mbizi. Urakoze, urakoze. Ubu ikibazo kigiye kubonerwa igisubizo. Mama, ihangane. Nta kibazo, nta kibazo, nta Uriya kibazo. mugabo wawe atumye Mureke Imana. Imana nibyo yadukoraga irabizi kandi yarabibonye, sibyo? Reka tumubabarire, nibwo ubuzima bwacu buzakomeza kandi bugakomeza ataburimo, sibyo? Wambabarira ukanyumva. Ibintu narahiye mu buzima bwanjye ko ntazigera nkubonaho aka kanya. Sorry, mbabarira, mbabarira, ni amarangamutima ya kibyeyi. Ntabwo nari nzi ko umwana wanjye Antoinette ababaye kuriya, ntabwo nari mbizi, ntabwo nari mbizi. Ariko Imana ishimwe ubwo mbimenye. Ikibazo ndakubwiye ngo kigiye kubonerwa igisubizo. Uriya Nzamurwaza, nzamukiza. Kanywa amazi. Ese ko utugendereye kwiba? Sha nyine nari kureba Dani, ahubwo se arahari? N'iyi ntawe uhari. Yagiye he? Sha sinzi ahantu yagiye. Nubwo ntazi, umubwiye yuko naje kumureba nkamubura. Ntayo ndamubwira. Si ubundi ko ndakagura ibyi, ubundi araza kuza ukiri hano ngaha, ntabwo uraba watashye? Sha nsigaye mba hano. Kuva ryari? Sha hashize iminsi, kubera yuko mu rugo barambwiye ko ngomba kuza hano nkareba ibyo David aba arimo. Subize ko aba ari mu bintu by'umuziki. Ndabizi. Ubwo nyine naje mu buryo bwo kureba nyine uko bigenda, uko yitwara zito. Ma, ibyo bifuje ko byakubaho ntabwo bizigera bikubaho, kandi data yifuje ko upfa, ntabwo byigeze biba. Ma, aguhorera. Ntukaze banira nawe umwana wamubariye ko amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. Ma. Komera, urakibona mama, icecekere ko ushatse. Ubu warakuze, niwe mugabo wanjye, barejwe n'ubusa. Ihangane mwana wawe, komera mama, ubu wabaye umugabo. Ma. Nawe wakora umuryango wawe. Gusa mwana wanjye, ikintu ushaka kwisabira, ntuzabe nka papa wawe. Ma. Uzakunde umugore wawe, uzakunda abana bawe, uzarebe umuryango wawe bwite utarebeye ku wasuye. Oh, Anto, karibu. Kaba ari iguha karibu iwanyu. Ma, icara, icara, nta kibazo. Mwana wawe neza. Karibu chérie. Ni neza. Nakubuze. Ato. Icara, icara. Reka tujye mu nzu, ntabwo namutubize sha, ambwiye inkuru ibabaje. Ambwiye inkuru ibabaje nanjye ndababara ariko ni ibisanzwe. Ese ubundi ko ndagacucu araza kuza ukiri hano ngaha ntabwo uraba watashye? Sha nyine ari busange nyiri hano kubera yuko nsigaye mba hano. Ndumva ari sawa, ubwo ntarebe reka ngende, uraza nyine kumubwira ko naje kumureba nkamubona. Ntarebe ndamubwira. Sawa. None se uretse no kuba nakwinjira mu buzima, ntabwo nkwinjira mu buzima, wowe na Dani muri gupanga iki? Sha nyine hari deri turi gupanga, rero urabyumva ntabwo nabikubwira bitaracamo, ubwo se mbikubwiye bitaracamo ntabwo byaba byangiritse. Sha nta kibazo nyine nimba ibintu muri gupanga birya tu. Sha nyine ubwo reka ngende naho ubutaha. Sha ntabwo nkwerekeza nanjye hari ibyo nyirimo. Ntareba ariko wibuke kumubwira yuko naje kumubwira kumureba. Nta kibazo. Sawa. Sha ntabwo nakurenza irembo, hari ibintu ngiyemo ntareba. Ese kumva sani bro, ninde wapfuye ko nk'uko mumeze gutya? Mama, kambasige ndi kumva umutwe uri kumva njye kuruhuka. Ngenda unywa amazi birashira. Cyangwa ibyo mwa Nutaha uze kumbwira. Mama, habaye iki? Ntacyo mwana wa ntacyo, ahubwo tubone ndagira ngo usabe imbabazi. Hazi? Mwana wanjye naragutoteje igihe cyose, ntabwo nigeze mpuza nawe. Buri munsi nkubwira ngo ushaka umugabo, buri munsi nkubwira. Aha, wageze aho uranyumva noneho. Umeze ute se? Umeze neza. Sha nanjye meze neza. Ahantu heza, ahantu heza cyane pe. Wahakunze? Nahakunze. Ese ni ngombwa kukubaza icyo kibazo ra? Ikihe? Ariko ibyo nakubwiraga mama nibyo rwose, ndeka. Mbabarire mwana wawe. Ndeka rwose manze ninyigire, si wasanze ibyo nakubwiraga nibyo? Rega njye mba ndi mukuri. Hano naje gusanga ufite ihungabana. Ihungabana? Namenye ko ufite ihungabana, namenye ko urugo rwanjye rubi ari rwo rwaguhugije urugo rwawe. Kandi ndabikubwiye. Mbabarire mwana. Oya, ndabikubwiye. Ntabwo nari nzi ko ufite agahinda kangana kuriya, ntabwo nari nzi ko ibyo yasi yankoreraga nawe wabibonaga, wari ukiri umwana mutoya, ariko ntabwo nari nzi ko byakugizeho ingaruka zingana nk'izo ufite. Ndagira ngo mbabarire kwirirwa ngutoteza, kugira ngo umwuzukuru ngo ushake umugabo. Ntabwo nari nzi ko wafashe icyemezo cy'uko utazashaka umugabo kubera urugo rwa so. So witekereje ute kuza muri kuza kwibana kandi ufite ababyeyi babaga mu rugo? Tekereza n'ikibazo wibajije, ariko ahubwo wowe ntabwo wakabaye ukimbaza. Nyine mba numva bigoye kumureba, uba ufite famiye, ufite mama, ufite papa, se tujya muri geto. Nyine urumva ntabwo ari ibindi bintu wenda gushaka gukora iby'ingeso mbi, oya. Ahubwo ni kwa kundi urabona nk'uko dukorera akazi, hari igihe dukererwa gutaha. Tekereza nka cya gihe ejo bundi twatashye mu saa 4. Saa 4 najya gukinguza mukecuru ngo nyungura ninjire. Oya, ndimo ndakora amafaranga rero, niyo mpamvu ngomba kujya mu nzu yanjye aho nisanzuye, nzajya nyine nikingurira, nagenda nkakinga ko nasize akabari k'amasanga, nta muntu ndi bubangamire, mubyutsa nkanyingurire ngakinge, mbese nicyo cyabiteye. Ariko da icyo usanga amasaha batari meza. Urabizi ukuntu ababyeyi bagigira cyane, bakanura cyane, biba bigoye. Baragigira cyane. Buriya rero nyine gutaha mu babyeyi buri gihe ntabwo aba ari sawa, ariko papa se. Mama, wanyemerera? Iyo myumvire ukayikuramo. Uretse Erega mwana wanjye, nta rugo rwubakwa nk'urundi. Biragoye. Buri rugo rugira umwihariko warwo. Biragoye. Nibyo, papa wanjye yarantoteje, yankubitaga mu ndeba, yamenagaho ibiryo natetse, yangaga kubirya, yazanagaho abandi bagore, yatwicishaga inzara. Ihangane. Ariko mbabarira mwana wanjye, uzashaka umugabo, ndakwinginze, mbabarira kugutoteza, ariko uhindure n'imyumvire. Ma, nzamushaka igihe nikigera kandi nzamusore. Ihangane. Antoine, mbabarira, ubabarire papa wawe, nibwo ibyo bintu bizakuvamo. Nanjye naramubabariye. Yawe ntabwo namubabarira ibintu byose ndiko. Papa wawe yambereye mubi pe. Kimwe nabiteye ariko. Reka tumukure mu buzima bwacu Ntabwo kuko mutekereza gukurikira amahirwe. Abagabo bose bameze nka Oya. papa. Oya. Kuri mama, oya pe. Umugabo umwe agatukisha bose. Antoine, mbabarira. Ntabwo nshaka kuruha nk'uko nawe warushye Oya. kubera. Oya, humura. Ubu menya impamvu noneho wajyaga umbwira ngo urashaka kwiga, ugakorera amafaranga, ngo umugabo nagutana abana uzabashe kubarera. Ariko ndakwinginze, reka ngushakire umucounselor akuganirize, kuko jyewe nanjye ubwanjye nagize uruhare mu kugutoteza, ntabwo nari nzi ikibazo ufite. Nta kibazo. Ndakwinginze mwana wanjye, mbabarira. Kandi ndakumva. Nimero, tuzajya gushaka umucounselor, sibyo? Barakenewe. Arakenewe, chérie. Nawe. Arakenewe. Reka tube tumuretse. Njye rero buriya nta papa ngira. Akumana pando. Aho nta kibazo, aho nabaga nyine, mama, papa nyine akimara gupfa, mama yaje gushaka undi mugabo, niho twabaga. Yego, urumva nayo ifite kubangama cyane. Cyane rwose, kwenda kugarukiye aho ngaho kwanga byo ni ngombwa. Meze neza. Ariko ntareba igihe cyane ko adakunze kuba ahari. Uba ugombaga kwibanira pe, maze kuba umuntu mukuru kandi ufite n'akazi wikorera, ni ngombwa kujya mu nzu yawe, biba ari byiza cyane. Kereka iyo nza kubona akazi mfite, nibwo byari kungora. Byari kuba bigoye kwishyura ko. Ubwo kari akazi nako mba numva kameze nka stress. Cyane, umuntu aba yavunitse. None se ko twaheze mu byanjye, ubu biti nta wundi mushobora urabona? Yego ya. Ubwo bishatse kuvuga? Iki? Kurukasi akikurimo mu mutima. Oya pe. Oya pe siki? Uriya nta no kumutekereza. Ubu ntabwo ujya urara wahiye? Oya, humura, n'uwawe n'uwawe pe, wumva utuje, naramwibagiwe. Buriya umuntu ntatinya ishyamba, ahubwo atinya icyo bahuriyemo. Kumbe niyo mpamvu abahungu bose bakurambagizaga wabanga. Mbona ari nka papa, nka papa yadukorera. Ntabwo bizongera. Imana izaguha umugabo mwiza, agiye kugusengera. Imana izaguha umugabo utameze nka papa wawe ubabara, sibyo? Mbabara, ubyishyiremo, wishyiremo ko ugomba gukora ubu. Sha, ntimukantera agahinda. Neza, urashaka kuzabyara abana utarashatse? Nyine nzabanza ndebe, nyine nzabarerere ukuntu tubonakanye nta kintu ugasabura. Erega Imana nirera rwose, ntabwo abagabo bose ari nka papa wawe, sibyo? Nabikubwiye, buri rugo rugira umwihariko warwo. Mbabarira ufate icyemezo. Babyara n'umwe. Reka rero tube tubyihoreye, ahubwo twikomereye izindi story, byihorere. Batwe namwibagiwe, baraturenze kandi twarakuze, mwihorere. Ndengera amazi birashira mwana. Hari umuganga tuziranye, inshuti yanjye, bano b'abatherapist, sibyo? Reka tuzajyane kumusura. Amafaranga bazaca yose nzayatanga, akuvura iki gikomere ufite ku mutima, mwana wanjye, sibyo? Mbabarira, urabyemeye? Mwakoze uzakira, kandi uzakunde na Vincent n'umwana mwiza. Oya, ni indaya, mu kirari najyaga nubona n'abakobwa inshuti yawe. Yarakijijwe chérie, yarakijijwe, ni umuhungu mwiza usenga. Umwana we. Yaraganiriye, naramwumvise, ni umuhungu mwiza usenga rwose, mbabarira. Umwana we yaguta akagenda. Ntabwo abagabo bose ari nka papa wawe, ariko use ko wambabarira umwuka burimo Ese papa kumbabaza. Gihozo wabonye atarasize mama Gihozo nawe akabarira wenyine, ni bamwe. Njyewe n'undi bagabo wapi. Twari kurema ibyo bintu, sibyo? Yego. Byikuremo. Mbere y'ibyo byose babarira papa wawe. Ndashaka no kuba umugome. Umugabo yambabarije. Umugome. Uyu mugabo yambabarije abana be. Reka nkubwire ikintu kimbabaje: ntabwo nari nzi ko ibintu papa we yakoraga aribyo byaguteye kumera gutyo. Umwana mubi. Mubabarire, ngiye kugumira mu buzima, sibyo? Nanjye naramubabariye, niyo mpamvu ubona ameze neza, niyo mpamvu nabashije kubarera nuko namukuye mu buzima bwanjye. Rero ntabwo ibyo papa wanyu yakoze byabicira ubuzima mpaka mupfuye, sibyo? Mu ishyamba. Buriya mu rukundo nahuriyemo n'ibizazane byinshi bitatuma numva nshaka kongera kurusubiramo vuba. Gutya ameze, ndumva ameze neza. Okay. Ahubwo wowe, nizere ko wowe umeze neza ubu ngubu. Kubera iki? Wowe na Lucas. Yeah, tumeze neza. Aha maze ubwo uzakomeza uba aho ngaho gusa nta chéri? Shaka gutya amazima, numva arimo umeze neza. Oya, ariko nta mpamvu yo gukomeza uri wenyine, kuko ntabwo abasore bose bameze nka Lucas. Wabona n'undi mugakundana, ntabwo bose ariko ari babi. Yego, umuhungu abunga agatukisha bose, ariko ntabwo bose ariko baba bameze. Nzagerageza ndebe. Uzagerageze, ariko hano ufite mubyara wanjye, burya ahantu aruta tubana hano mu gipangu, maze niwe washakiye n'iyi nzu. Iwawe ntabwo aba ahari ariko kenshi. Uyu nyine aba imbere mu gikari. Ibyo ni ibintu wahita ukora gutya? Ibyo ni ibintu umuntu ategereza, ntabwo ari ibintu dukora gutya byihuse. Komeza wigire indage. Nawe se komeza, ko nta muntu afite. Ibintu byo gushaka tubyibona. Kandi nkeneye kumbwira cyane ngo ni papa. Ndamwanga, ndamwanga, kuko nawe ntabwo yigeze adukunda. None njye ntabwo nabakunze? None natwe turagukunda. None se kuki ibyaha bya papa wanyu ngiye mugomba kubimpora? Kuko dushaka kubabara. Ndifuza nanjye kugira abuzukuru, n'ababyeyi muri bake. Abandi bana nagomba kubyara nimwe mugomba kubambyara. Ntabwo rero mwababyara mudashatse, ngo yaba wowe yaba na Lucas. Nimbabaza, narabitangiye, nta wundi mugabo nashatse, narabareze kugira ngo mukure muvemo abana beza, ndihambira, ndabaciriye inshuro, mwarize, uyu munsi mfite imitungo yadutunga twese, sibyo? Baye, cecekera sweetheart, cecekera kibondo, sibyo? Ntukambabaze. Uzashaka umugabo, ntabwo azaba ameze nka papa wawe, sibyo? Yego. Ukoze. I love you. Love you too, mama. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god.